Alright, bamwise Igari kutubwira ngo last resort. Hanyuma aka karirimbo gashimisha umuntu wagasabye, twabyumva amagambo neza witonze. She came from Providence, Yaturutse mu ntara yo kure, Rhode Island. mu mujyi wo muri Rhode Island, The old world shadows hang aho imigani ya kera ikiri in the air. ikiremereye mu mwuka waho iyo. Packed her hopes and dreams. Yikoreye ibyiringiro n'inzozi ze neza neza nk'impunzi, Just as her father came nk'uko papa we yambutse across the sea. inyanza aje iyo. She heard about a place Uwo mukobwa yumvishe inkuru y'ahantu where smile aho abantu basekaga, about the red man's way bavugaga ku muco w'abasangwabutaka of the land n'ukuntu bakundaga igihugu cyabo, from everywhere. maze abantu baturuka imihanda yose Divide, berekeza ahitwa Great Divine, a place to stand, bashaka ahantu ho gutura place to hide. cyangwa se ahantu ho kwihisha yo. Down in the crowded bar Mu tubari twuzuyemo abantu for a good time. bari bagiye kwinezeza, Wait to tell you all ntibashoboraga gutekereza like a pair. kuba bakubwira ibyiza byose. Call it paradise. Bayita paradiso. No wine. Sinzi impamvu bayita paradiso. The mountains low. Hari umuntu wasenya imisozi Got high. mu gihe umujyi waho nawo wari umeze neza cyane yo. And then the chilly winds blew down Hanyuma imiyaga ikonje irahuha, across the desert, ica no mu butayu, the canyons of the inyura mu misozi iciyemo imikoki yo ku nkengero z'inyanja, yerekeza i Malibu, pretty people play. aho abantu b'inkumi n'abasore bakina Power bashakisha no gushaka ubutegetsi, at their neon way. bagashyira amatara y'amabara ku mihanda yabo, hanyuma bahawe ibyo bakora. Some rich men came and raped the Abantu b'abakire baraje barabonona, bonona ubutaka, daughter. kandi nta n'umwe wabahagaritse. Bunch of ugly boxes. Bubaka amazu adafite ishusho nziza, maze abiyita b'Imana barayagura, Paradise babyita paradiso. used to be. They watched the hazy sun Barebaga izuba risa nk'iryijimye rirenga mu nyanja. You can leave it all behind. Ibyo byose ushobora kubisiga inyuma, Hannah, ukurira ubwato ukerekeza Lahaina, missionaries did nk'uko abamisiyoneri bari babigenje years ago. imyaka myinshi yatambutse. Even brought a neon sign. Bazanye n'icyapa, This is coming. baravuga bati: "Yesu araje." Brought the white man's burden down. Bazanye n'umutwaro w'abazungu, The white man's reign. bazana n'ubutegetsi bw'abazungu yo. Like the grand design. Ninde uzagena igishushanyo kinini And What is mine? Ni iki cyawe ndetse n'iki cyanjye? More new frontier Kuko nta hantu hasigaye hataragerwaho. to make it here. Tugomba kubaka hano, By our endless needs, twuzuza ibyifuzo byacu bitarangira, by our bloody deeds. tukabihakana twitwaje ibikorwa byacu byiza, mu izina ry'umugambi w'Imana ndetse no mu izina ry'Imana yo. And you can see them there Ushobora kubabona hariya morning mu gitondo cyo ku cyumweru, about bahaguruka bakanabyina. Ubundi se niki kiba kimeze neza hariya? In paradise. Babyita paradizo. Know why Kandi njye sinzi n'impamvu yabyo rwose. some place paradise. Iyo wita ahantu paradizo, Goodbye. urahasezera rwose. Iyo kora subscribe. Babita Igo, indirimbo yo bayita Last Resort. Kora subscribe rero kuri YouTube, hanyuma ukore follow kuri TikTok. Umuntu wakadusabye kamunezeze rwose, nta kibazo. Hanyuma nawe ugenda muri comment, yaba kuri YouTube cyangwa TikTok, twandikire utubwire indirimbo wifuza ko twagukorera. Yongera mbabwira ko mfite YouTube channel yitwa Gasobanuye Plus, nkagira na TikTok yitwa Gasobanuye Plus, ndetse na Instagram. Abantu bose bagende bakore subscribe.